Ubundi ku kigero cyo gutsindisha mu banyeshuri ukunda kwigisha, kiba ari ikigero kingana iki ku ijana? Njyewe barabizi, ngenda gutsindisha nka 85%. 80. Rwose baratsinda pe. Yego. Nta kibazo dufite kuri site ya Nyarugenge. Abapolisi baza basanga twarigisha abanyeshuri neza. Yego. Turigisha pe. Okay, wadusobanurira ibizami bikorwa igihe mwarangije kwigisha abanyeshuri, ukabigisha neza, ibizami ubundi bakora kugira ngo bahabwe permis, ni ibihe bizami? Ni bingahe se? Ni ibihe bizami wadusobanurira? Ni ukuvuga ngo ibizami bikorwa kuri moto ni ibizamini bitatu. Ni ukuvuga ngo dukoresha circulation, tugakoresha ikona, tugakoresha na démarrage. Aha duhagaze, iki kibuga duhagaze ni nacyo dukoresherezaho ikizamini. Umunyeshuri ugirirwa umugisha akaza akahihugurira, ni hano akoreshereza ikizamini. Izi moto ureba, izi moto ubona, nizo dukoresherezaho ibizamini. Nta zindi moto zindi dufite, nta jesi. Abapolisi baza nizi bakoresha, kuko ibyangombwa byose ziba zibifite.